kendi mu ikipe ya Rayon Sport ibyo abakinnyi ubwo byo niba bari muri aba bafatanya bikorwa ubwo uyu munsi abantu ni bategereza umukinnyi ni ngo no gutegereza umufatanya bikorwa no gutegereza umufatanya kuko nk'imyitozo bari kwitangira ubu ariko byabaye ngombwa ko abatoza aha naho kuvuga ngo bategereje abatoza muri weekend bisa nkaho hatarimo harengingo Nese ubwo hari ingingo se nari mu Rwanda. Ari Kigali wa ku weekend twari kumwe. Amakuru rero nuko bategereje abatoza bazaza muri weekend. Staff izaza muri weekend. Erega nibyo tukubwira FM. Nibyo nakomeje kukubwiraho impinduka zirakenewe na Rayon Sports zikenewe muri ibi bya staff. Dushaka impinduka buri kintu cyose cy'umupira. Niyo president yabivuze impinduka buri muntu wese n'ikipe yose ifite abatoza yakabaye bahindura. Undi bategereje ariko ngiye ndavuga nti ntacyo barakora bakongera ayo mafaranga bagira gute yego wasinyishije Tamare ni umunyezamu mwiza uzagufasha muri Confederation muri championa haraho bizagera nicare wasinyishije Serumogo ntago ni umukinnyi mwiza uzagufasha uri no hejuru yo warufite mitima we numuvuzwe mitima waramwongereye uwo mwanya we warukeneye ndetse uracyakeneye nabandi muri axe ariko umure yategereje ijigo rinyeganyeza inshundura ariko isoko umure yategereje ategereje urasimbuza nde Onana Onana warayo werekanwe noneho muri Simba byanarangiye ategereje ninde uzasimbuza Onana ninde uzongereye amasezerano Ojera kuko n'ubu ngubu ntibirarangira Ruvumbu waramwongerereye kuko kujya kubwira umure ngo Ruvumba arashaje aguhesheje igikombe ntabwo uzumvikana nabare ariko nanone kudiringa bisigaye bikomeye niba Simba yarayerekanye Onana n'igihe yavugiwe muri iyo skipe nibikwereka ko nyine na Rayon Sports igomba gukomeza ikadiringa biri kuganira nabo kugira ngo izaberekane mu bihe biri. Transfer yacyari giye byo nago zirarangira. Nago zirarangira rwose. Uzagikina match amikaro iba ufite. Ubundi imyitozo igeze abantu batangiye ukabona abakinnyi ni bakeya cyangwa se wese ukabona aho ufite Fabrice mu match amikare uhita wirukana ukongera mundi. Ubwo mbibutsa ko hasigaye ukwezi kumwe. Ari n'abatesti Rayon Sports yabaye idafite mu batesti. Ahubwo se ukwezi kuruzuye. Kugira ngo habere Rayon Day. Ntabwo kuzuye kuko neshanu bayiteganye hatagize igihinduka kaga nabyo byobyongeraho oya Rayon Day yo nta yandi mahitamo bafite kereka championa na super cup babyegeje inyuma niho wenda Rayon Day bashobora kuvuga ngo tuyivanye kuri eshanu kuko super cup itakiri kuri 12 nyine nange nicyo ngubwira hatagize igihinduka kuko federation nayo ishobora kugize inyuma biri yo munyantwari nkwisabire uramenye amakipe ntaritegura ariko muzi ko amajonjora ya cana ari mu kwa munani hazakirishwa mu kwa karindwi uziko u Rwanda ijonjora rya mbere kuko turarisika guhera mu ijonjora rya mbere kubera ahantu twaviriyemo u Rwanda rushobora kuzakina match y'ijonjora rya mbere mu kwa karindwi mu mpera z'ukwa karindwi no kwa munani ariko niyo batakina ijonjora rya mbere ijonjora rya kabiri riri mu kwa 10 none se uri kumbwira ngo champion urayigize inyuma iyo APR iyo Rayon Sports zizasohoka n'ubwambere twadukinye ukino muzamahanga tubishime se Rayon azakugira muri Danjoma yireke twigire muri Kiyovu Sport tubishime se reka byihorere niko Rayon da bishobora ko navuze ko hatagize igihindu Rayon da n'iryo jambo nakoresheje Rayon da wa mugana wa muntu dushime ko amakipe y'u Rwanda yewe na national ama club na national ajya sohoka mu Rwanda nta champion ihari tubishimye turabinenze okay urakoze rero ni rero muri Kiyovu Sport mwabyumvise Kiyovu Sport nayo abantu bibwiraga kwicecetse cyangwa si ryamye yo twaranayitabarije ariko baravuga bati uko byagenda kose bazaza zacu urabona ko zatangiye gukora akazi kuko kwabwiye ko president w'ikipe niwe president wa company naba ari ugura bakinyi ibindi azabirebenye ibindi bizaza nyuma byo kwishyura abagande rero bakaba bari busesekara uyu munsi i Kigali bande babiri samazina bo yashaka aho iki wayavuze se ubibe urahisha neza turiba ndeneza afite iki bande muri sanarayi ndeneza nawe abari abanye mupira bina huze kuntu wa mutinya kubi ndeneze kandi nange mba mbona batinya baringa ari n'umuntu nabonye unyandikira ngo president yavuze ngo baraje bavugurure turi kuvuga ngo go riri heri wabo umuntu arambwira ngo namwe muhera ngo muhere kuri dende abanye mugiye baba n'abatinya baringa buze Denis yakugira ate ko yakwiba umukinnyi ntabwo nakwiba umukinnyi rwose ari umuntu nshuti wanjye wigeze kujya mu ikipe avuga ngo yarayizonze president w'iyo kipe aravuga ati ariko muzamunzanire bamujyanayo president aravuga ati n'uyu nguyu ati uyu niwe muvuga mwikanga barindi bati yacya bati muri base mabwa ati wari tse nka guhakaza ahubwo
ukareka abangaba niba ari wowe ubakanga ubwo rero Kiyovu Sport umu abo bagande baraza uyu munsi hanyuma ubutoza Uganda n'u Burundi bo ariko biranumvika nangiye kuvuga ngo baratwihariye oya nabaturanye ariko se bo baturanye bonyine bafite umupira de base kuva hasi ikindi ntibarahanika oya kandi ushobora kubona kuko ushobora kubona performance zabo bakiri muze kundebera abakinnyi b'abarundi so far bamaze gusinya oya haramagaje twavugaga yazanye umunyeza bya bitworoheye kumenya umusaruro w'umukinnyi hari gorilla yazanye abarundi ba batatu hari bugesera yazanye abarundi bane icyo mvuga biba bitworoheye kumenya hari na Rayon Sport nayo ikivugwamo haruna amajari biratworoheye kumenya umusaruro w'umuntu muri Uganda wagendeye kuri terme ya Beken ya turongora umuturanyi utazi ko batoye imisi rekira aho ngaho dukomeze nabyo nyine utajya gushaka imisi ufite umwikoro yo kurongora imisi niyo mpamvu duhindira mu Burundi no muri Uganda abarimo gushaka ba misi wabumva cyangwa urya intoryi uyoboye ko kamushikake kabaho kagundwa cyangwa urya ubunyobwa utazi ko bamuga n'inyama zihari hanyuma rero ubwo umutoza Petros Kouklos wazaza ku cyumweru hanyuma ku wa mbere nabo bahita binaga mu myitozo uyu si mwemera pe habe na gato mumbabarire uzamwemezwa n'umusaruro umutoza watoje amezi 10-20 muri kariyeri wa Kiyovu Sport uyu mwana w'imyaka tuzana impinduka wamenyereye bya bindi bya abakera bya bijanditse mu by'umupira y'inangaha ngo bari bo bazana mu Kiyovu Sport ngo yize systeme y'umuntu umwe iyo kuvuga ngo umuzungu asimburwa n'umuzungu ibyo bindi by'amaseve yawe n'Andre Landi nayo yarafite ese bo Andre yarayafite bana niwe se kumwirukana none se nangereka nkumbaza seve yafite si yarupopo yonyine n'afite ya vire ubu turi kuzana na ba misi nawe ngo guki ubu turi yaje n'ibisha ibintu n'ibishyashya misarakaze misarakaze se kaze afite ye fa bro ararusha bo kukurose ariko Adrien yatwaye ibikombe bine hano muri aho ngaho atengenda yidoga kandi nta azakukuruza uzabiri lisanse yari iri hehe hari lisanse yari afite kukuruza azakukuruza ni bamwishyuriye akajya kwiga kanabarega bana mwishyuriye kanabarega ko mwashatse diplome yo burere gato ari imyitozo nayo kuwa mbere ni hatagira gihindu uyu mu mesi ni mwiza koko erega ni mesi wa 2022 ngo burugonye niba ari burugonye ariya bamwataga burugonye se cyangwa ni bamwataka gasugitwa nde Max Grade Maxine Rafael Grade nde waja ni blessings iwe yaragiye blessings baramunyanyagije ari kuvuga wabo undi ni Grade nibyo Jomeko ni azaje agenda kubita kabiza amaze gushyama igitego ariko noneho byo bivamo ubwo twari muri Kiyovu Sport yabinabaye nyine yaba ari bwo buryo bwa celebration wabuza ubwo rero Kiyovu Sport abandi nabo mu Liberia nabo ngo arategerejwe kuwa mbere bagahita binaga mu myitozo ubwo nabo nibyo twakubwiraga Ephraim nibwo bazamenya ngo ese Caroline Jean dufite abakinnyi bangahe harabura bangahe Ephraim ararangaye mbese ntibabazi ntabwo babazi ubamenye batangije imyitozo none se umubare uwumenya hari igihe abufu uvuga uti harabo nizeye wenda tuvuge nzazamura babana harabakinagamo babana abana batangira imyitozo ukabona n'abantu ntakigenda ugenda ubirukana gake ugenda ubirukana gake atari yigeze gutangiza abantu babyibuka uruhu bindi rukira match ya mira ariko nyuma yagiye bakubita umweyo isubira ku isoko iragura oya niko kandi isoko ryacyarema ahubwo yigiye mu rapeli tujye mu rapeli bwo Kiyovu twasohotsemo ibindi byayo tuzagera tubigarukaho nabo bakinnyi ko bazagenda baza namaze yabo tugenda tuyatanga rapeli nayo ni nkare ntabwo barimo baragura ariko ntibarirukana ejo barirukana ejo barirukana kuko aya ma equipe ubundi ngo iki cyumwe 80% biraba byagiye ku murongo erega bafite kugeza kuri 20 kafu yabongereye kugeza kuri 20 kandi urumva iki cyumwe cyarangira ari 8 ikindi kizakurikiraho niyo deadline ya club license rapeli ngo urashaka Viana hari namujyeho tubwira amazina nazanye ngo ugiye kuvuga utwa Viana Epam Jean Vianney Joseph ni Apam Apam Yohani Maria Viana tubwire ibyizi ako nabonye yakinnye muri ya makipe ba Rumere bakinnyemo ariko akinnye ikipe y'igihugu ya Cameroon akaba no 20 yayo akaba uyu musore rero kumusoresha yakinnye bita Apejes afite imyaka 21 ya pima metro na santimetro 70 n'umuwinga Rayon Sport yabazanye kumurambagiza isanzwe n'umuwinga wakinaga mu kiciro cy'ambere yavutse oya
yitwa Apam Joseph Vianney. Songwe ni yori songwe. Apam Joseph Vianney ni yo mazina ari kugaragara cyane. Akinisha imoso cyane. No mu wingu shaka kuca mu wingu ashaka no kuba numwataka akaba yaratsinze ibitego 10 muri sezishize. Ese bwo se kwa Bakara? Newe kwa Bakara no muri ho hasigaje. Aba Bakara cyababara. No ashigashiga. Ese wari yaramaze. Afite imyaka 24. Ubwo se kwa Bakara giye kujya yibwirira abatanazi. Ni umunyemoso. Umwataka niwe mwinini. Uzaje umwataka nawe mugiho. Eh hari n'undi mwataka nawe bazanye rutayizamu umiminamo. Vianney ni Vianney hanje. Uwo ni Vianney Joseph banze kurangiza. Ni ufite imyaka 21. Epam. Ni 5. Ni Apam. Oya Apam afite 21. 22. 22 aha. Apam afite 22. Joseph Vianney Apam afite 22. Njya kumwataka rero ubundi. Ahubwo undi rutahizamo. No bitarambere Gueme Araina. Apima metero na sani metero 82 n'ebyiri ni mu central forward. Urumva kina ku 10 bakitsera kinyimufala ba niyo yakinaga. Kinye muri Congo mu kipe ya Koto. Afite imyaka 24. Koto Sports. Yakinye muri Far Raba. Na Koto Sports yakinye. Atsinda n'ibitego 4 muri Champions League muri 2022. Yavuye muri Koto Sports 2021 ajya muri Far Raba. National nayo aya National ntarayikandagira. Aya mungu ari uri wakinye National. National ntaye yigeze. Abaye mu Cameroon wa gatatu urumva APR isuye ku isoko rya Cameroon twarikaga APR izana ba Cameroon. Babiri nibo bayihiriye mu Cameroon yazanye. Nuwitwa wakinye Amavubi. Sadu na nuwitwa Basiraso. Abandi ba Cameroon yazanye witwa Sise. Ari De Gaulle muzanye. Araza guhira imipira n'undi dasura mwibuka turavuga atashwishwishwe aragenda. Hazana uwitwa Atosha Etando Atosha Mugoro ako ndabona arakiniye muri Koto cyane kuva muri 2018 ari muri Koto Sport. Atosha Refrem nakubwiraga yarayibye cyane nawe baramwirukana. Izana Samson Oche iramwirukana. Izana Roger Chiwasi imutiza muri Marine akina muri Sport wenda yabo niwe gaye kugaragara muri amakipe na Police. Izana witwa ariko nubundi mu Rwanda ntabwo aba Cameroon nabo waje witwa Philippe la Philippe umu Cameroon waduhiriye Philippe se Philippe Philippe ni njye mutsa Philippe Berry aza chamo chamujano nabaje je umuswa akazanca anyase atwane oya Philippe Biringa we yari barabasa ari batatu nta kintu cyakibereye mu Rwanda bavuga ati nawe reka turiye ko bazahira aya ubwo ndimo ndibaza ubundi mu Cameroon mu Rwanda waduhiriye ninde nyine muri akubwiye ngo ni Sadu mu Rwanda Sadu na basi na wavuga na onana na Roger Chiwasi na onana urumva na habandi arumerijisire yaraje yikoza gace ariko yaragerageje nuko ni discipline ariko arumerijisire ni discipline no uwitwa abayisi Kigali yazanye continent.